Welcome to Rachel TV Show. Subscribe and follow for more exciting content. Twarushe cyane pe. Ubu nibwo twava mu mujyi twagenze ubu twagenda gusa ndatekereza turi hafi kugera iwe tugasohora. Reka nze turacyari kumwe dukomezanye tugende tugereyo tumusure turebe ukuntu byakire tumukore mbese surprise nze dukomezanye mu rugo iwe tukaza kubabwira mu kanya. Baturangiye batubwiye ko ari hano, reka turebe dukomange twumve ko ari hano. We abantu ba hano barahari? Barahari? What? Twakwinjira se? Agatebe twakwicarana hano hanze. Ndumva twakwicaye twaba turi no hanze niba byakunda nta kibazo ntacyo bitwaye. Ndabona tugeze iwawe ubushize kirageze gusura ntabwo gusa n'ababonana ariko nicyo cyari twabuze tuza tumusure tuganirize tumenye no mu rugo. Mumeze mute se? Ni amahoro? Ni mwiza cyane. Ese mama mumeze mute? Amakuru y'iminsi ushize twatubwiye tuzaza kubusura twababwira tuzaza kubusura nyuma aho haza gusa naho harimo ibintu by'umwanya n'iki gusa turatekereza ko kabonetse kugira ngo. Tukaba twifuje kuza tukagera hano mu rugo iwawe tukagusura. Ababanye ubushize twakoranye ikiganiro, sinzi niba ubyibuka, baje kureba videwo yawe, hari abantu babibonye bakoze, hari ubufasha bashatse kudufasha, aribwo ubonye hari ibintu tutuzaniye batuguriye ubwawe twagize, twarabivuze natwe uyu munsi reka twiyemeze tuze tugusure, tugere mu rugo tunahamenye. Mbese umunsi twari twageze mu rugo, twagusaba kugira ikintu wabwira utanze ubushobozi. Akazi kagenda. Ariko usanga uyu munsi nibwo ngiye kubona bagize uruhare muri Mukanya mbona ari kuzamuka. Kakana se ubushize wari watubwiye ngo kaba kasigaye mu rugo, ni akangaka narinzi bamaze nibo bantu ukuntu badutumye babigenje. Umunsi twifuje twaje twazaniye ubufasha mwari mwabiteganyije wa mudamu wanyu. Uyu munsi nk'uko mwabibonye twagenze pe, twagenze urugendo rurerure tuza ahantu tuye. Ubu ngubu twari tugeze mu rugo, turi kumusuhuza, ariko twakiriye neza mu bushobozi bw'amafaranga. Abamfashe uyu mwanya mbashimira cyane, ndabashimira cyane mwese mwagize uruhare muri kino gikorwa. Umutima w'ubwitange, urukundo mu muryango, Uwiteka abaha umugisha cyane, kandi amaboko yanyu n'ibigega byanyu bijye bihora byuzuye cyane, kubera ko ntabwo biba byoroshye cyane kwirekera amafaranga yawe wakoresha kugira ngo ibintu byawe ukajya kuyafasha. Uwo mutima mugira uzawuhorane cyane. Abo bantu badutumye ntabwo ari uko tureba hano, twaje duhagarariye abantu benshi, bo batabashije kugera hano. Gusa twagusaba nk'aba bantu badutumye kugira ikintu tubabwira. Basoza aho bakuye, bazahorane umutima cyane. Aho iwawe twagiye, twahaje, twagenze, twarushe cyane, twarushe pe bigaragara bishoboka. Buri munsi uru rugendo rwo gukora uva hano uza uriya mu mujyi wa mu rugo. Kuva hano ngiye gushaka akazi, nkabona akagaruka, kandi tugenda n'amaguru, rero ntabwo mba ngiye. Ntabwo ujya utega ko ari kure cyane? Kure cyane. Ni kure cyane bikabije, ni kure pe. Ubwo uhaguruka nka hano mu rugo saa ngapi kugira ngo ari amasaha uba wageze mu mujyi? Saa 12 nabwo nkagenda nihuta. Saa 12 urakagenda. Ni kure, ahantu bisaba gutegesha amafaranga ari mu 500, hafi 2, ntabwo byoroshye, aba ari kure cyane, aba ari kure cyane pe. Aka kana kawe se ikintu gitse karwaye ku kaboko? Urushinge baruteye, ariko kuba byaragenze gutya nta kibazo, batubwiye bagenze gutya kubera nta kibazo. Ni byiza cyane. Uyu munsi twari twagusuye, twageze mu rugo iwawe, ni ahantu mu cyaro, gusa icyaro cyiza mu misozi. Icyanshimishije hano iwawe ni uko ari ku muhanda. Buriya hano iwawe, hano iwanyu ni nk'iki wahakorera cy'ubucuruzi wavuga ngo wahakorera ibintu ibi n'ibi byagufasha mu buzima bwa buri munsi? Ushakaga akameza? Yego. Ushaka akameza. neza, ugatereka hariya ku muhanda, urabona hariya bahatereka iburyo hirya batambuka baza bakagura. Yego. Ushyiraho utumati, ugashyira akantu ukarangura, mbese n'agatoki kaba bakarangura ukakahatereka, agafuka k'amakara. Yego. Buri kimwe mbese ugakoraho wabonye nk'ubushobozi, ubundi ukajya urakora, abana bakabona icyo nawe wakunguka, wenda abana bakaba bararya, ugahorana ubushobozi. Urabona narakubwiye kwiga ngenda iriya, dore umwana mba namutereye nta kintu, ubwo rero byaba binyoroheye cyane nkareba uko nabigenza mbonye nk'ubushobozi. None se buriya nk'aka kana kaba kasigaye nande, ninde ugatekera, ntabwo karya ku manywa? Ndabyukaga nkamuterera nkigendera, kuko nanjye ntabwo mba numva. Yego, birumvikana. Mbese nk'ibintu by'ubucuruzi hano ni nk'ibiki wacuruza wakora? Nacuruza ibigendanye n'ibiribwa. Nk'ibiribwa nk'ibiki buriya? Harimo amatomati, harimo ifu y'ubugari, harimo ifu y'akawunga, ubunyobwa, igitoki bagiye kikagenda, amakara akagenda, nta kintu na kimwe kikagenda, kuko ari ubushobozi. Ubushobozi, ikibazo cyose aba ari ubushobozi. None se na n'ubu nta makuru y'umugabo w'isi waba ufite, uracyari hanze gusa? Na n'ubu nta makuru ye? Babafungiye rero, babibwiye nagiye mu mujyi, mama we baravuga ngo ashobora kuba wenda ariko iyo bamubwiye n'uko bamufungura yagufasha ibibazo, bakamubaza ubuzima bumeze, bakaba bameze neza, ntabwo yaza kugira n'ubundi ameze neza. Nta hantu ari gusanga, nta hantu ari nta gikoma, nta gusa kuko ntabwo yaba ari kurya. Birumvikana, muri gereza, ari muri gereza ntabwo biba byoroshye, kandi twababwira ngo mujye mukomeza kwihangana, ubuzima ntabwo buba bworoshye cyane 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 hano mu bintu by'ibiturage by'icyaro, ubuzima buba bugoye cyane cyane pe. Ese mama, abo bantu badutumye rero batubwiye ari amafaranga baduhaye, batubwira ngo tugende tubahahire, byibura murebe ukuntu mwasigara mumeze neza. Gusa baduha n'andi mafaranga makeya, batubwira ati aya mafaranga ni amafaranga yo kugira yo kwifashisha n'ibyo bintu uvuga ngo byibura ngo watangiza amafaranga runaka washaka neza hariya. Ubundi hano iwanyu nk'umushinga, uwo mushinga uri kuvuga wo watangira kugurisha ibintu, utekereza nk'amafaranga y'ibanze yasabwa ari nk'amafaranga angana iki kugira ngo ube watangira gukora? Amafaranga gutangira gukora, kuko urabona neza nkayagura, ibyo gukoreramo imboga, ibiki nabyo nkabigura. 150,000, ariko numva bigoye bikomeye cyane. Kuko keretse mfite ibikoresho. Numva byasaba ibintu by'ibikoresho kwanza mbere na mbere kugira ngo ube watangiza umushinga wawe. Nubwo ari ebyiri, mbese ugenda wagura uko uri kumva uhera hasi ukazamuka. N'ubundi nanjye ibintu nkubaza gutyo nari nkubajije ngendeye ku giciro cy'umuntu uri gutangira kandi uri hasi, apana cy'umuntu uri hejuru cyane, ko mpise numva icyo gishoro ari nk'icy'umuntu wo mu mujyi byibura. Aha hano mu cyaro umuntu uri gutangira byibura amafaranga yavuga ngo aya ngaya abonetse natangira nakora, yaba nk'amafaranga 50. 50,000. Birumvikana nubwo bwose ari mu cyaro, ndumva ibintu byabo biba binihagazeho, biba bimeze ukuntu binihagazeho. Byahendukaga umupaka udafunze. Umupaka utarafunga. Uragenda ukazana icyo uzana, ariko bunafunze nta hantu watumiza, ntaho wagira. Urumva biba bigoye, urangura n'abaranguye nabo. Yego, birumvikana ntabwo biba byoroshye cyane. Rero urumva twaje tuje gusura, tukuzaniye buriya bufasha, kandi n'ubundi bufasha nibuba bubonetse bwisumbuyeho ntabwo tuzazuyaza, tuzagaruka tuze tugufashe. Sibyo? Washimira unanagira ikintu ubwira abantu bagufashije cyangwa se n'abandi bari bugukurikire bari buze kukumva. Ndabashimiye cyane, bashimira ko mu bufasha bankoreye nabonye ibyo kurya, kugenda nubwo najya nshaka utundi ku ruhande kuko ntabwo nakwicara ngo ni uko bigeze, ariko ndabahuje muri iyi minsi. Mbashimiye ko ubufasha bankoreye, ndakwishimiye, Imana ibahe. Mwakoze cyane gushima, kandi biragaragara koko urishimye, kandi koko birashimishije pe. Ntabwo natwe ntabwo twagenda gutya, twagusuye hari amafaranga makeya mfite ndibuze kugusigira mu kanya, ndibuze kuguha, gusa ayo mafaranga y'amafaranga menshi cyane, sibyo? Tugushimira nawe kuba wemeye ko twongera kuganira ku yindi nshuro nanone, ukomeze kwihangana, ukomeze gukomera, kandi n'ibindi byose n'ibisigaye bizagenda neza, sibyo? Wakoze cyane kandi. Rero urumva natwe ntabwo twagusiga gutya, twagusuye aya mafaranga aya ngaya, uzareba ibintu bigira gute bisanzwe aho ngaho ugenda ukayahahamo, niyo utayahahamo ndumva washaka ibintu uyatangiza uyakoresha kwanza mbere na mbere, igihe ubushobozi bwisumbuye butari bwaboneka, sibyo? Nafata amafaranga muri kuyakoresha mu gihe gitegereje ubundi bufasha bwisumbuye, sibyo? Kandi usigare amahoro, tuzanagaruka kubasura, ndetse tuzagaruka tuje ubwo icyaba cyiza nuko twazagaruka tuje kureba ibyo wakoze n'aho ugeze, aho kugaruka tuje kureba ukuntu bimeze nabi ukuntu, sibyo? Ubwo ni uburyo bwo kugera gute bwo guheraho, ni intangiriro yo kwitohereza n'imbere, intangiriro iyo ngiyo duhawe kwitangiramo kwitohereza n'imbere, ntabwo ari amafaranga yo kujya kurya, sibyo? Shaka ikintu kigenda kuyakoresha, kigenda kubanza sinzi ibintu hano bisanzwe biciriritse by'ibanze wakoramo kano kanya. Uraza gushaka icyo gukora. Sawa sawa, ubwo urakoze cyane, kandi twababwira ngo mwakoze cyane, mukomeze kugira amahoro y'Imana kandi abane namwe. Mwakoze cyane, kandi naho ubutaha tuzagaruke dusanga hari ikintu watangije urimo gukora pana wicaye. Ubu ni uburyo bwo gufasha abantu bagowe bari mu buzima bukomeye no kubuvana ku muhanda, sibyo? Ntabwo ari amafaranga yo kugira ikintu, ayo mafaranga wayabyaza abandi, sibyo? Kandi n'ubushobozi bwisumbuye nibuboneka tuzagaruka. Musigare amahoro, naho ubutaha tugarutse. Subscribe and follow for more exciting content.